bakunzi ba Gasaro TV reka mbashimire cyane ndetse n'abasuza cyane navuga ngahaturi rwose turi mu mihanda iva kuri gereza ya Mageragere aho umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se benshi tuzi nka Ndimbati atashye navuga ngo nibyishimo yaba ku ruhande rw'umuryango we yaba ku ruhande rw'abafana ndetse yaba ku ruhande rw'abantu bakinanaga reka mbwire umugabo uri hano rwose yarayibereye urabona uyu munsi bimeze gute reba ino mihanda uko bimeze hano mu muhanda vumbi urabibona urubanza rwasomwa mu masaha ya 9:40 abantu benshi bese berekeza ni Mageragere agira ngo yumviye ibintu mu camaza yagiye ashingiraho kugira ngo afate uyu mwanzuro wo gutegeka ko Ndimbati yaterekura wumvise ko muri dosiye ubushinjacyaha bwazanye yego bwakoze amakosa akomeye yo kuzana indangamuntu ebyiri ziriho amatariki umukobwa wavukiye watandukanye yego agira ngo nimba wibuka neza ari yari iriho itariki ya mbere z'ukwa mbere muri 2002 yego ari niyo yari iriho itariki ngira ngo zirindwi z'ukwa kane yego cyangwa nge z'ukwa karindwi ahubwo rero ayo ni amakosa akomeye ubushinjacyaha bwakoze bwo kuzana indangamuntu ebyiri mu rukiko kandi ziriho igihe umuntu yavukiye gitandukanye yego byahise bituma umucamanza yemeza ko itariki y'amavuko y'umukobwa ari iri ku ndangamuntu ya mbere kuko iyo ndangamuntu yatanzwe n'urwego rubifitiye ububasha yego hanyuma ikindi kintu umucamanza yavuze yashingiyeho kugira ngo arekure Ndimbati wumvise ko yavuze ati imyaka y'umukobwa ni ikintu umucamanza yamaze akanya kanini yigaho cyane kureba niba uriya mukobwa koko yari umwana cyangwa yari umuntu cyane byashingiraga no kureba igihe yaryamaniye na Ndimbati bagakuramo igihe yavukiye yego habayeho rero urizo rikomeye ku mucamanza ryo kwemeza itariki ya nyayo baryamaniyeho yego Ndimbati yavugaga ko baryamanye ku itariki ya 25 umukobwa we Ridausi yavuze ko baryamanye ku 25 z'ukwa 12 yego hanyuma Ndimbati akavuga ko baryamanye ku itariki ebyiri z'ukwa mbere mu 2022 yego umucamanza rero yasesenguye amatariki yose ayoberwa uvugisha ukuri bisaba ko asaba ubushinjacyaha ibimenyetso bigaragaza igihe baryamaniye ibimenyetso birabura twibutse ko umucamanza yavuze ati ibimenyetso byashoboraga kuboneka ati ibimenyetso byashoboraga kuboneka igihe bashoboraga nko kujya kuri roji aho baraye bakabona ibitabo abantu biyanditsemo icyo gihe rero ntahari hahari hagaragara basanga rero itariki 25 Firidausi avuga baryamaniyeho nta kiyemeza bituma umucamanza yanzura ko Ndimbati yaryamanye n'umukobwa wujuje imyaka igihe baryamaniye ntikigaragara ko yari akiri umwana ibyo rero byose umucamanza yabishingiyeho bituma yemeza ko Ndimbati abaye umwere ikindi kintu Ndimbati yarekwaga abantu bari banagarutseho ko gishobora gutuma ibintu bikomera kunywesha umwana inzoga utaruzuza imyaka y'ubukure yayise amata umucamanza niyo yagaragaje ko nta kimenyetso kigaragaza ko yayimunywesha cyane ko batanapimye nk'uko yabavuze ntawe wari uhari igihe yamariye kuyinywa ntawe wamupimye urumva ko atanze ikirego nyuma y'imyaka hafi itatu yarabaye inzoga n'ibiri urumva rero umucamanza nta kintu ari gushingiraho yemeza ko umukobwa yanywesheje inzoga ibyo byose rero ubushinjacyaha ni uko bagomba kuba bwabitangira ibimenyetso simusiga icyo gihe rero ibimenyetso bitabonetse uregwa abuhinduka umwere hanyuma uyu munsi navuga ngo ewana n'ibirori bidasanzwe Mageragere kabisa abantu bari bakubise buzuye byari bigoye cyane ndetse navuga yuko Ndimbati agisohoka ubonye ko noneho bibaye nk'ubukwe cyane ko ino mihanda ya Mageragere ubona ko mbese imodoka ni nyinshi cyane abama moto ziruzuye mbese navuga ko imihanda yuzuye nkawe wari wibereye Mageragere tubabere tubwire kiriya kintu wabonye hariya ubona hari undi muntu bizashoboka ko nafungurwa azaba yishimiwe nk'uko uyu munsi twabanye Ndimbati byari yishimiwe yego kuvuga ngo iyo uri umu public figure uri umusitari uri icyamamare uba ufite abantu benshi bagukurikira hari abo ukina ubuzima bakabona niba uri gukina bakagukunda hari abo ukina bakabona wahaye ibitekerezo cyangwa wahaye inama yego nanjye byantunguye ntabwo nari nzi ko Ndimbati ariko kuva no mu manza byanjye bigaragara Ndimbati ni umuntu wari ukunzwe n'abantu benshi ahubwo igitangaje mu bagaragaye cyane abo bahuje umwuga wa sinema sinababonye cyane ariko barahari ba madederi
kurusha barahari kabisa muri ya filme bakinana ariko muzindi filme babonye ngo abanye ko rwose mu rubanza rw'uyu munsi navuga ngo aywa abantu bakinana muri Papa Safa bari bitabiriye benshi kabisa bashoboka pe baje mu rubanza rwe wabonaga ko rwose bari bitabiriye bazi ko ndi bati uyu munsi agomba gukura arafunguye kabisa byagaragaraga no mbere yo ku rubanza rusomwa abanaga na metre we mede uwo twagandire by'umwihariko wabonaga ko afite confidence Izi moto zose ziri imbere ewane zigiye kwandi mbati n'uwa rumenye hahiye kabisa hahiye reba reba mu modoka ewane imihanda iruzuye kubera ati naisa n'abatizamba rero ngiye maze kunyura ku mihanda imihanda ya Twitter ikintu inkuru ziri kuvuga cyangwa se kuri ku bantu bakina na Papa Safa ba Papa Safa n'abantu bakina ndi mbati filime zitandukanye Twitter Papa Safa ubwe bakinana umwe bahanganye muri filime bakinye kuva na kera ya Papa Safa yavuze yuko ibiri imbere ari byo bikomeye kuruta ibyo avuyemo ibyo jambo n'icyo rwose bisobanuye nyine ko ubuzima ntiburangiye ko ndi mbati avuye muri gereza ntabwo agiye mu ijuru niba avuye muri gereza agarutse Kigali ntabwo aje mu ijuru agomba gukomeza haso agomba gukomeza karatinga hari abandi bakiteri bavutse afunze hari abo yari yaraciyeho bamuciyeho so niyo mpamvu ugira ngo Gratien ya Papa Safa yavuze ati ibyo ujemo nibyo bikomeye wowe komeza urebe imbere ati kandi tuzabikora ni nkaho ariko yavuze ewa nashaka bisa hahiye uyu munsi kutambaza ikibazo cy'amasekundari n'ibyo byo kubaza andi batagisohoka yego ni ukubaza yuko niba hari izindi sikuruti yaba yaranikiye muri gereza n'umwanditsi w'amafilime wabonye ko yari asigaye akeneye amafilime se birumvikana yaranditse yabonye byinshi yaganiriye na benshi ariya ni ahantu haba inkuru nyinshi cyane z'ubuzima bw'abantu butangaje kandi bugoye uhura n'abantu bakoze ibyaha uhura n'abantu bafunzwe mu buryo runaka nisomo kandi buriya aka kanya abonye amaze muri gereza babonye ko tugeze hejuru haba hita ngo ni kuri ahantu tugeze niho ubundi mbere yuko utekereza kwinjira mu handi ujya amageragere ahantu n'ahantu hambere hakwereka yuko ugiye kwinjira amageragere ariko mwumvisha n'akantu karenze ko ndimbati yarafungiye muri Kigali Kigali kariya kantu karanarenze bamwe bafungiye ngo muri Nijari ni hehe muri Juru ubundi hari abandi bafungirwa abagore numvishije kabisa ngo ndimbati yarakomeje afungirwa muri Kigali mu murugo ewana neza cyane kabisa murabona ko imihanda ya mageragere n'ubundi turacyayirimo ariko mvuga ngo n'ubundi ewana ni hare hare hano aba bantu bose iyi modoka rero navuga ko niyo modoka noneho saza ndimbati arimo reba ibirori byabaye imihanda yuzuye ewana biteye ubwoba ibintu byakaze ibintu birakabije ya murabibona rero ko ewa ahantu hahiye kabisa ibirori ni danje ibintu biteye ubwoba murabona yuko hano hahiye abaturage bose murabibona ngira ngo rero murabona ko hano habyine meze neza ewa hahiye reka mbabwire ngo ewa ni ibirori hano hose murabibona ko ari ibirori by'ibirori imihanda yuzuye ewa ibintu ni hatari reka mbabwire ngo reka dukomeze n'ubundi tubane muri ibi birori nimuze kurambirwa murabona ko rwose ewana hahiye kabisa reka mvuge gutyo ewa n'imihanda iruzuye kubera umugabo witwa ndimbati ibintu kabisa akagatangaza urakibone n'agatangaza n'agatangaza bihise bituma nanjye mfana cyane ibintu byarenze igipimo abamotari baruzuye bahita mu miduga hano bita mu miduga navuga ngo zirahagaze zitegereje kwereka ndimbati urukundo abantu bose urabona ko rwose banezerewe kuba uno munsi umugabo witwa ndimbati aturutse mageragere cyangwa se reka mvuge ngo ni Madrid ariko rero ni ibyishimo rwose murabona ko rero
ibintu ni byiza cyane ibirori ni ibirori mwabonye imodoka ndimbati arimo mwabonye yuko ibintu byarishije bishimishije cyane rika mbwire ngo ubwo ngo turahababera mukomeza mugume kuri Gasaro mukomeza kudukurikira kuko inkuru ya ndimbati turayifite gatanu kuri gatanu turayibagezaho uko amasaha akomeza kugenda yicuma mukomeze mukomeze tubane twese hamwe Sandra hey, Rose aha tugeze naho na handi akomeje gushya akomeje gushya akomeje gushya murabibonye akomeje gushya ewa imihanda yuzuye akomeje gushya akomeje gushya reka nsohoke nanjye mbafatire murabibona ko akomeje gushya